ntaraya muri iritsinda gisana mitima numvaga kumbwira ngo umwe nibwiyungi cyangwa se nibindi muntu yambaza numvaga bitamfata ko ngiye umuntu wari warihebye cyane umba ku ikintu wamvugisha kindi bingora cyane ariko amariye kugera muri rino tsinda byaramfashije ubungundi umuntu umva ntuje ariko ubu n'imbere numvaga ndatekanye umuryango wa Jean Claude wahindutse ubinkangarugero ndetse wagerageje no gufasha mu miryango ibiri twabanaga mu itsinda rifitanyemo amakimbirane akomoka mu miryango yabo bwite urugero ntanga hari umumama n'umupapa bita Simoni namushikiwe bita Pevania bari abantu batavuga rumwe kandi bavinda imwe kandi bombi bari barafunzwe nanjye kandi n'umucika cumu ntinubwo ibyo ari byose ari abantu bafunzwe bazira Genocide ariko numva niba bangira icyizere bakumva yuko ari njye ntajya kubafasha numvise noneho ndushijeho kugira umutima mwiza kuko ndagenda ibyo bintu mbibafashamo barangije baranumvikana nageze mu itsinda itsinda ry'isanamitima mpuriramo na Jean Claude n'abandi benshi bagiye bakorerwa Genocide mu miryango mpuriramo na musaza wanjye twanganaga urunuka nta muntu wasuraga undi nta muntu wagendereraga undi ubwo twahereye ko tumaze gufata ibiganiro nkimara kubyumva nkimara kumeneka mu mutima nibwo nahisemo Jean Claude kujya kunkiranura na musaza wanjye arimbanye na mushiki wanjye uwo nabi atageri wanjye ntageri we tutavuga rumwe mfata umwanzuro wo gufata umuhuza wacitse ku icumu ngo abe ari we unyumvikanisha na mushiki wanjye ariko twarumvikanye kubera isanamitima ubu ngubu no kuvuga ngo natwe twabera abandi urugero tukaba abahuza bagomba guhuza natwe abagiranye ibibazo nk'uko nguko hagati yabo tukabumvikanisha